Hari umuntu ufite muri iyo nda yawe, ku buryo Debora, uzajya Debora, no, no, wicara no, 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 Debora. nta kintu ukora? No, no, no. Oya papa. No, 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 no. Oya, mbwira. Ndakubwira no, no. Umukozi bazanye ni Genda, genda, genda. Allez-y. No. No, no. Oya, uretse Va à la mubaze. maison, no, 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 no. Va. Vas-y, vas-y. No, no, no. Uretse, uretse. Genda, Uretse. genda, genda. Va, va. Reka ibyo bigambo byawe bitameshe. Turi ibintu ariho. Niko wagumba we. Ahura. No, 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 no. Genda, genda, genda. Va. Umuntu noneho ugiye kubivaze hano. Mbabarira, mbabarira, genda, genda. Genda. Nyumvira ariko numva icyo mvuga. Urumva ibigambo ahuragura nk'umusazi. Ariko papa, sinzi uko asigaye asa n'umusazi. Ibi bintu uzabyihangana kwiza. Ntabwo ariko nimureze buriya buri wese nzi ahantu yabukuye. Niba ari amafaranga, niba ari gukorera amafaranga, akabona ko amafaranga ntabwo ariko kamara. Agomba kumenya no kubana n'abantu neza. Shai. Espèce de con. I'm sorry, I'm sorry. Chéri, ngo ndi ingumba koko? I'm sorry. Urumva ibigambo ahuraguye aha ngaha nk'imvura y'amahina. Chéri, Debora yarakwiye kumbwira ko ndi ingumba. I'm sorry. Arambabaje cyane uyu. Ndababaye sana, ndababaye cyane cyane ariko. Papa, ibi bintu umfasha tubifatire umwanzuro. Ntabwo ariko namureze uriya muntu, sinzi yatangiye guhinduka ariko atangiye gukora. Papa, reka nkubwire, iyo bitaba isezerano, icyo isezerano nasezeranyije mama mbere uko yitaba Imana, ajya kugenda yarambwiye ngo: "Rugamba, ndagiye, uzamberaho ntari na papa wawe, uzafatire umwana neza." Kandi yagiye namwe ngo tuzamuteteshe. Ese gutetesha umuntu ni ibi ngibi ankorera? No, akimara kurangiza amashuri yari umwana muzima pe. Ibintu byose atangiye guhinduka, aho atangiye kubonera akazi. Ntabwo azabyihanganira yewe, no. Chéri, I'm sorry, I'm sorry. Papa, igihe kizagera nsama. None se umwana kumuhabwa n'Imana, Imana izamuha? Hari ikibazo ufitanye n'Imana se? Mwiha. Ariko Debora ntabwo yari akwiye kumbwira ngo ndi ingumba. No, arambabaje cyane, arambabaje uriya mwana. Ntabwo nari nzi ko ateye kuri we, kandi barabimbwiraga ariko simbyemere, none ndabyiboneye. Gusa ariko Buriya burere ki ni uburere ki? Umbabarire umuganirize, kuko ngiye buri rimwe nzamurambiriraho ikiganza. Isezerano icyo nasezeranyije mama nzagihindura. Shami, biteze. Urabona amasuku yamereye nabi. Uyageze hese? Ndabura amata, ngiye kuyasoza. Nshaka ko ugira vuba nyine ugateka hakiri kare, umugabo wanjye akajya mu kazi ariye. Nta kibazo, mabuja. Yego. Ariko mabuja, mbona uri umuntu mwiza. Gute? Imana izaguhembe pe. Yego. Nawe ntacyo ngushinja, aho uri umukozi mwiza. Murakoze. Yego. Kuko sinzi impamvu mbona nyine Debora kwanga, mbona ari umuntu mubi. Debora se nawe si we, ntabwo ari we muntu mubi, ni Satani. Buriya Satani niwe uduteza ibibazo byose, umwiryane, kutiyumvanamo, ariko hamwe no gusenga ajya atsindwa. Nizera ko ntashidikanya ko hari igihe kizagera akankunda. Ese kuki ariwe yahisemo? Buriya mbona bidasanzwe. Sha, ntawamenya wa mwana we, ariko igihe kizagera, Imana ishobora byose. Yego. Nzajya nsenga, nzi ko nzamutsinda. Umudayimoni umuzamukamo wo kunyanga. Yego. Kandi buriya wenda ikindi nakubwira mu buzima, Ndakumva. Gusa ako kantu hari ugashyize niho ujye ukajyana hanze ku zuba kugira mikorobe zibashe gupfa. Nari bugasohokane n'ubundi ngiye hanze. Okay. Nyine ikintu nakubwira, wowe ujye ukora icyiza. Yego. Twaba tukiri kumwe n'ahandi uzajya, ujye ukora icyiza, hari igihe kigera Imana ikabikwibukiraho. Yego. Ya neza wakoze ntabwo ari we higa, ntabwo icisha muri wa muntu wabikoreye, ariko undi ashobora kuva ku ruhande akabigukorera. Yego. Ujye ukora icyiza utitaye ngo abantu bangiriye nabi. Debora ntabwo namwanga nk'uko anyanga, kuko nawe nzi ko atari we, ari Satani umukoresha. Si umutima wawe ntabwo wakubera. Nzamwerera imbuto nziza hamwe no gusenga, hari igihe Imana izabikora akanyiyumvamo. Reka rero ndeke kukugomesha, ugire vuba kugira ngo uhite uteka. Si bya bindi se? Yego, ni bya bindi, nta kibazo, bitegure neza. Noneho buriya mu kanya nabyuka nawe arahita arya agende. Yego mabuja. Uze kwibuka kariya kantu gasohore, ntabwo kaba hariya. Yego murakoze. Wagira kuraje rero. Yego mabuja. Debora se arahari? Debora ni wowe iki? Debora uramushakira iki? Debora se, Debora ni inshuti yanjye, nanjye tukureba. Ariko wa mukobwa ushaka kugira umwana ikirara? Ndakubaza, Debora mupanga iki wowe nawe? Debora mupanga iki? Ako nuko ari inshuti yanjye gusa bisanzwe. Inshuti yawe? Yego. Uraje nta n'isoni yo gukoma ngo wiboneye ngo Debora. Ahe, umva rero nkubwira wa mukecuru. Yego. Njye ntabwo njya nta n'ubuntu bw'ubukecuru bugira amagambo. Umva ndakwiyamye, mbwira niba hari ikintu cyangwa niba adahari nigendere. Shit. Koza n'ishyano ryaraguye. Umva. Njye nakubwiye noneho ngo ntawe uhari kikora mana we. Umuhungu wacu yarokotse ishyano mwegi igini karashika. Keba nayo? Ye baba we. Wazize ubushinwa. Nshobora kugukubita urushyi wanyecuwe. Njye ndakwiyamye. Yego. Ngira niba Debora ahari cyangwa se niba ntawe uhari. Nayo ibindi by'ubugambo bwibaraguza. Ubundi bukecuru butagize niko bumera. Reka nkubwire. Sibyo ngo umuhungu wacu yarakubenze. Nta mugabo uzaba urishinze gutyo. Umva. Ni ukuri nongera kumbwejuraho dore ko havuze mama. Ndagukubita urushyi rumwe ndagucapa. Ndagucapa kugira ngo ukubiswe n'inkuba. Nta soni. Imana yadukijije igini umuzimu mbega mbega. Muzimu wese urana uri iki? Reba urana utari umuzimu. Nta soni. Mbwira niba Debora ahari cyangwa niba adahari nigendere. Naho ibyo nakubwiye ngo ntawe uhari. Noneho ariko inyecuru z'ubu. Inyecuru z'ubu rwose zisigaye zishekeje. Niko ubu urambuza kuza kumusura ari inshuti yanjye magara, ubundi sinamusura. Rwose mukuru, ubu uzabona umugabo uzaza umbera umugabo. Niba ubabaye uri mama mbyaye cyangwa uri mama wacu cyangwa uri masenge, uzaza umbera umugabo. Ubwo bushege bwawe n'ubushinzi utabushyira. Wowe si ubushege ntubufite. Nuko nabagize amahirwe bakakwandurura. Uko bakwanduye nanjye bazanyandurura. Ubu tuba tubana hano. None mbega umwana wanjye mbega ishyano mba mukecuru. Atasiyo. Mukecuru ndakwiyamye. Yewe. Ndakwiyamye. Vumvura ibyo uvumvura uvumvure gake. Imana yadukuyeho mbega mwana we. Wari kuzadutera n'umwaka umwe. Ubu tuba tubana hano umeze Ako gaterwa amacumu acanye we, ibintu mbwira ngo ndazabatera umwaku. Wowe nuri umwaku ntundamukiye. Naje nimere neza, nje kwirebera inshuti yanjye, none mpuye n'akahanya k'agakecuru kari aho. Uko ureshya ni nako ubwenge bwawe bureshya. Wowe se ureshya? We nureshya nk'agasindu bikuruzaho? Yego ko mwana. Ntureshya nk'impyiko y'ihene? Wowe urabona ureshya? Nawe nanjye ndi muremure, ndi igishongore, ntabwo. Ubwo bushongore bwawe ntabwo buguha kuza winjiza uko Naho umva. Umva iriya mbwa yanyu muvuga ngo ntabwo yashatse, ubu ni se imbwa yashaka umuntu muzima? Guhunahuna mu rugo rw'imbwa ujya he? Kuje kuhahunahuna. Harimo umuntu muzima w'inshuti yanjye nje kurebamo, ntabwo nje kurebamo imbwa zirimo. Ndavuze ngo ntawe ubonye ngaho, noneho iterure witure hasi. Ariko ubundi nk'iyi nkecuru koko. Nkecuru, noneho ntawe ubonye arahari, ariko nta na karibu nguhaye, ntunarengaho, noneho turebe. Ubundi ninda nasamana nawe uri aho uvumvura wamuhamagara. Ndakubwiye ngo ntawe ubona ko mbega we gishinze Imana we. Ca, wa Mana we, twarokotse byinshi, mbega Mana we, uzi ko wari kuzatwokereza mu nzu? Sawa. Ugize amahirwe. Use- Telefone ntayiriho. Ubu ntumubonye. Ariko ubutaha uzambare sinzahure n'umwaku nkawe wanjije. We data we. Asoma. Bunaguza katapfira ngiyo, bunaguza agenda, mbega Mana we, uyu mugore ubu yari kuzatwotsa ye. Aunty, aunty, umeze neza? Meze neza mwana wa, meze neza, nta kibazo. Ahubwo mpereza akaji mu nzu. Yego. Urakoze. Mbega inshinzi, mbega inshege, mbega umugore mubi we. Oya, wenda reka ngushe ku ntego icyatumye duhura. Ariko Neri, uri gukabya kungendaho. Ya, ndakabya kukugendaho kuko ndagukeneye cyane cyane, nagufite sinzi ko ibyo nshaka nabigeraho. Utamfite? Mige. Oya, utamfite? Sinzi ko ibyo nshaka nabigeraho nk'uko nabikubwiye n'ubwo wabyanze. Mbabara twongere dusubukure. Dusubukure Mige, mfite amafaranga, yego ndakora kariya kazi n'iki, ariko ngewe iwacu aho mvuka hari amafaranga. None mbabarira, nk'uko nakubwiye ngo urashaka angahe, mbabarira ungenera amafaranga basi, urashaka angahe, ariko ngiye mbone Rugamba. Mige, umva nkubwire mbere yo kunsubiza, njyewe nakubwiye ngo ntacyo uzamburana. Nakubwiye ngo ntacyo uzamburana, njyewe mfite amafaranga nzayaguha, ariko mbone umukunzi wanjye nakunze mbere. Rugamba tumaranye imyaka 3, haza ibici y'umukobwa none ishaka kumumuha. Uratuka kurera ngo ni bitch? Sha, ntabwo ari. Ariko umva. Okay, basi. Urashaka gusenya urugo, urashaka gusenya urukundo, urashaka gusenya buri Ngiye ko kimwe. bashenye urwanjye. Njye Rugamba ntacyo ntamuhaye, mbese mu buzima bwanjye ntacyo nari Ariko naramwiye. ntabwo washakira hano. Njye se kuki iriya bitch itashakira ahandi? Ntabwo washakira ahandi ikareka Rugamba? Reka nkubwire rero, Rugamba ni inshuti yanjye. Neri, ndagira ngo utege amatwi hano nyumve. Rugamba ni inshuti yanjye, sinca kumugambanira, sinca kuba umwanzi na Rugamba. Ntabwo Rugamba twaba abanzi, sinaba umwanzi we, ntibishoboka ngo nzaba inshuti ye, nzamugwa imbere n'inyuma. Okay, umva nkubwire. Uretse gato, akazi mfite niwe ngakesha. None se Miguel, umva nkubwire, uko tuzajya dukina deal, uko uzajya ukina deal yanjye imwe, 100,000 bizajya byiyandika. Ntuseke, ntuseke, mfite amakuru, Mfite amakuru ko uri inkubiswi, amafaranga ugira, dore ko hato na hato ugizwe nawe iyo wakubiswe, iyo utishyuye inzu, iyo byagucanze gutya na gutya, ujya gutya akaguha udufaranga tw'ubusabusa tw'inice n'inyiza, ariko njyewe Gabanya nkwemerera kungendaho. 100,000. Gabanya kungendaho, gabanya kwinjira mu buzima bwanjye. Ntabwo ubuzima bwanjye bukureba. Iyo nkubiswe ndabyemera, niyambaza Rugamba akabimfashamo. Rugamba ni inshuti yanjye, akazi mfite niwe ngakesha. Sinshaka kugambana inshuti yanjye ngo mbe umwanzi wa Rugamba, ntibishoboka, ndi inshuti ye. Ibyo bintu bimenye. Genda ushaka undi mukora izo deal z'ubugoryi zo kugambanirana. Njye sinshaka kuba umugambanyi. Nige bitekerezeho, bitekerezeho, kuko njye ndashaka guhindura ubuzima. Biciye mu kugambanira? Ndashaka guhindura ubuzima. Unkorere ibyo ushaka, nanjye nikore ibyo ushaka. Aho se kuki? Hahandi wajya kugenda. Kuki njye ushaka? Umva nyine, rega ni wowe nshuti ya Rugamba y'imbere. Ahubwo Rugamba ndakumenya. byakunda. Sibyo, Rugamba azagira icyaha, nzahangana nawe. Rugamba azagira icyaha, yagira accident, yahura na accident, impanuka yose izamubaho izabiryozwa. Yego, ayo mafaranga yawe ufite, 100,000 ufite, umva, ntabyo nkeneye. Nzarya duke ndyame kare. Uri Neri? Niba yarahisemo Gloria, bareke biyubakire ibyabo, bareke bubake urugo rwabo, bareke bubake urukundo rwabo, bareke bubake urushako rwabo, bareke bubake ubuzima. Ibyabo biri mu Mana, biri mu Iriya Mana. mbwakazi intwara umugabo. Eh? Iriya ndaya mbi intwara umugabo, no ntabwo nabyihanganira. N'amaraso nzayamena, ariko sinzamubura. Eh? Yes, nibanze kumfasha ngo tubikore ku neza, ni sawa. Ibyo ngiye kuzikora ngiye ubwanjye kirahari. Barabazubaka kandi bafite umusingi ukomeye. Uribeshya, ariko nutekereza nanone ku ngoma. Nige nige. Uriya muginga none ukuntu anyumvishe gusa, akanyumva mu mutwe, akasoma ubwonko bwanjye bwose, irangitura sha. Buretse genda, nta kibazo, nta kibazo. Gusa icyo nzi cyo, nzarusenya kandi bizaca muri wowe. Nzabisenya biturutse muri wowe, nta handi nzaca, ni wowe. Dore uko areba, nubona ko barwubatse, nta minsi ruzamara. Neribuye, igabanya kurira, ariko gabanya kurira. Njyewe uzatuma nagaruka aha ngaha rwose. Ndaza kugusura ngo dutere story, twishime, dusangire, dusohoke, nkagusanga mu marira. None se ibi ni biki? Ariko se Debora, ubu urishimye ko umusaza yararongoye Gloria? Mbese? Nakwishima neza uretse kwakira kaje nyine. Urabona njye nishimye buryo wambaza icyo kibazo? Umva, niba utabyishimiye rero, urabizi ko hari amabanga yawe mfite amabanga yawe, nawe urayazi. Ntabwo nakwibeshya nyasubiramo. Amabanga? Yes. Urasubiye nanone, nta nzoga unyweye? Ubu ndi muzima. Ibintu nkubwira rero ubifate mu mutwe, kuko mfite ibanga ryawe, mfite ibanga ryawe, nanjye aribyo waranyemereye. None kuri iyi saha byamaze gupfa, ntibigihari. Rugamba yishakiye undi mugore, yishakiye undi mukobwa. Ese kuko njyewe mbifitemo uruhe ruhare kuba Rugamba yarakwanze agashaka undi mugore? Eh? Mbabara umbwire uruhare mbifitemo. Hari uko ntagize? Ntabwo utagize, Debora, ntabwo utagize. None se hari uko ntagize? Mbwiza ukuri. None se urarira bitange iki? Ubu rwose arishimye. Mwakiri umukazana, reka muryango, mwarishimye nyine. Ubu Rugamba arana n'undi mukobwa. Mana yanjye. Okay. Debora, urabizi ko mfite amabanga yawe y'uko wakoze ririya shyano. None rero ukamubwira, ndashaka gukora ikintu kimwe. Nutagikora, simuze ngo nzabibika, ariko simubwiye ko nzanabigumana. Nzigera mbigumana. Simubwiye ko nzabibika, simubwiye ko nzigera nanabigumana. Wumve ko ibyo bintu ari bibiri bisa ariko bitavugwa kimwe. Ako se kuri inshuti yanjye kuko Gusa iki Ukaba aho ubizi ko nakubwira ko ngukunda. nubwo nshobora kuzabivuga. Neri, urabizi ko turi inshuti kandi cyane. Neri, koko biriya bintu byabaye kuzi ko ari impanuka. Ni impanuka. Mbona Ni impanuka yabaye. Ni impanuka. None nubishyira hanze bizakumarira iki? Ni impanuka ariko warishe. Iriya bayita accident ariko yakozwe. Hanyuma se nabigizemo uruhare rungana gute? Narabigambiriye? No kuri iyi saha, usibye njye ninjye muntu ubizi, bitewe n'uko ari jye wahamagaye nkajya umuganga w'inshuti yawe, tugapfandapfandika uko twabikoze, urakuzi, tugahishira icyaha. None rero Debora, ndashaka ko wica Gloria. Izina rya Yesu, oya! Neri, mbabarira, ndakwinginze, umbwire ikindi kintu cyose nakora kitari ugupfakazamo umusaza wanjye bwa kabiri. Neri, ndakwinginze, ibi bintu bisubize aho bikuye. Neri, mbabarira, umbwire kuri kwikinira, ibi bintu atari byo, kuko ntabwo ushobora gupfakaza musaza wanjye bwa kabiri, oya. Nta nubwo uzamupfakaza bwa kabiri gusa, n'ubwa gatatu uzabikora, n'ubwa kane ubikore, n'ubwa gatanu ubikore, n'ubwa gatandatu, n'ubwa karindwi, n'ubwa munani, n'ubw'100 na mva na miliyari. Rekeraho, rekeraho. Uzabikora. Rekeraho rero. Ntabwo ndi umwicanyi, please, ntabwo ndi umwicanyi. Kugeza igihe Rugamba arongoye njyewe. Kuki?